ndagira ngo twige nanone mbibutse kuko inyigisho zanjye n'inyigisho za Siri zirakurikiranye zifite gahunda yo gutegura umugeni wa Kristo n'inyigisho zifite gahunda yo gukura umuntu mu bwana wakijijwe akagera mu bukuru bwo mu mwuka n'inyigisho zitagenewe abapagani ntabwo natumye ku bapagani wantumye yantumye gutegura umugeni ntabwo yantumye kugutegura kukurengera kukubwira abarimbuka abo bashyitsi babatumweho ariko ntabwo aribo ntabwo ari njyewe niyo mpamvu rero izi ndi nyigisho za Sireri mu kwezi kwa gatandatu nigishije ku gutandukanya umuntu wa kamere n'umuntu wo mu mwuka mu kwezi kwa munani nigishije ku gutegeka umuntu wa kamere utubamo hakoreshejwe uburyo bwa kimuntu cyangwa se hakoreshejwe uburyo bwo mu mwuka twibanze ku gutegeka amarangamutima twise sentima cyangwa feelings n'ibitekerezo byacu bya kimuntu uburyo bwa kimuntu bwo gutegeka amarangamutima ariyo sentima n'ibitekerezo ubwo ndi kwibutsa ibyo twize kugira ngo umenye aho ngiye gukora none ibyo ngiye gukora noneho twavuze ko bigendera ku kwirinda ariko dusanga kwirinda ari iby'abantu bose atari ibyo bakijwe gusa usanga niyo twirinda dukoresha cyane cyane kurinda umubiri wacu ibice by'umubiri wacu cyane cyane by'ingingo zawo byitwa cyangwa n'isi ngo n'ibyumviro by'umubiri cyangwa mu by'ukuri bimeze nk'amadirishya ibintu byo mu isi byinjiriramo umubiri wacu bimeze nk'uburyo bwa kominikasiyo y'umuntu n'isi atuyemo ibyo cyane cyane n'amaso amazuru amatwi umunwa n'uruhu rw'umubiri wacu noneho rero uburyo bwo mu mwuka ntabwo ari ubwo ngubwo uburyo bwo mu mwuka twabonye yuko bwo gutegeka ibitekerezo n'amasantima yacu ni uburyo bugendera ku gutekereza cyangwa se ku kwihweza cyangwa se gukora meditasiyo ku ijambo ry'imana ryanditse muri bibiliya andi magambo y'imana batanditse ariko akaba ari ay'imana ayo wayihwezaho ariko ushobora no gushidikanya kandi ntako se uba ufite ushidikanyije ku magambo atanditse muri bibiliya noneho rero twabonye ko bibiliya itubwira ngo twihweze cyangwa dukore meditasiyo y'ijambo ry'imana amanywa n'ijoro kuko ubwo buryo nibwo bwonyine imana inyuzamo gutanga imigisha mu buryo bw'ukuri turabizi yuko Imana imize imigisha y'ukuri muri Yesu ariko Yesu ni inde rero Yesu ni ijambo ry'Imana riba hehe riba mu gitabo muri za nyuguti numva twarasoje dusekana Odira avuga iby'ijambo ry'Imana ryera ritari mu mpapuro ahubwo ari ryera ku buryo bw'ibyo rivuga ijambo ry'Imana rero ni Yesu ariko ijambo ry'Imana riba muri Bibiliya mu buryo bwuzuye bwa kino gihe ubwo kwari ukwibutsa ibyo nigishije kugira ngo mumenye aho ndi kuganisha uku kwezi rero ko kwa cumi nari nasezeranije abantu ko bashobora kugira urubuga rw'umwihariko rwo kubaza kandi nibyo bari bansabye ariko nabitekerejeho kandi mbaza n'abandi bavuga ubutumwa ndetse njye nabaje mbabaza ngo ariko kuki mudatanga umwanya ngo abantu bajye babaza ibibazo ku byo batumva twigisha baransobanurira ibintu byinshi nza gusanga nk'iyo n'imyanzuro ngiye kubabwira abafite ibibazo bambaza cyane cyane abahereye ku nyigisho nigisha nasanze ibyiza bajya babinyandikira bakoresheje email njye mbaha ariko mushobora no kuyibona mu buyobozi bwa Beraka barayifite ifaida@gmail.com mushobora no gukoresha SMS kuri telefone kuko abanyandikira ubutumwa kuri telefone zigendanwa bungeraho niyo buvuye mu mahanga bungeraho ndetse n'abampamagara bakambwira ibibazo ku giti cyabo nabwo ndabyumva nshobora kubasubiza cyangwa zategura inyigisho ibi rero bizamfasha gutegura inyigisho kuko ntabwo naba nicaye niteguye ibisubizo by'ibibazo abantu bambaza batandukanye nzashyira rero hamwe ibyo bibazo hanyuma mbishakire umwanya wo kubiha ibisubizo cyangwa se nzifashisha abandi bandusha ubumenyi n'inararibonye mu kumenya bibiliya n'ijambo ryayo bafite no kwigisha by'uburambe bamfashe kubasubiza ubundi buryo bwo kungezaho ibyo bitekerezo n'ibibazo mushobora kubibiza ku buyobozi bwa Beraka kubadushyira muri za gahunda haba kuri Eric
haba kuri Rurasi n'abandi muzi b'abayobozi ba Biraka, abenshi baba bafite contact zacu. None rero bakaba bambwira bati tegura ibibazo binini abantu babajije ku byerekeye ibyo wavuze cyangwa wigishije, cyangwa se ibibazo binini abantu bibaza ku byerekeye Bibiliya muri rusange. Ariko uko ari n'abayobozi ba organization nini njye nkaba n'interefone muri organization, bafite n'ubushobozi bwo gusubiza ibibazo byanyu batabinyujije byanze bikunze kuri njyewe. Kuko icy'ingenzi si uko mbasubiza, icy'ingenzi ni uko mugira ubumenyi buhagije mu byo kumenya Imana. Uwo ari we wese wabutanga akurikije impano yahawe ni byiza, bibaye njyewe nabyo ni byiza, bibaye indi nta kibazo gihari. Nawe rero nashatse gutanga urubuga ngo abantu babe babaza uko kwezi kose ni nyinshi, ariko reka mabwiriza ingenzi arimo gutinya kubasubiza, nagerageza ariko sinabishobora byose. Ariko harimo inyinshi zifatika zishobora gusenya Petro ko kubaka. Abantu bose bakurikira imirongo inyigisho urya bakurikira bamwe ari abakirisitu abandi atari abakirisitu, bamwe bakurikira bari madini yose atandukanye, kandi burya nta muntu utaba mu idini nubwo idini atari ryiza ariko tuyabamo. Ibibazo byinshi abantu bafite ku ijambo ry'Imana burya ntabwo bikurikiye kuko baba batumvise ijambo, ahubwo bituruka kuko amadini barimo n'abigisha muri ayo madini batunze ibintu kimwe bakabisobanura ku buryo butandukanye. Bityo gutanga urubuga rwo kubaza abantu baturuka mu madini atandukanye aho kugira ngo bibe ibituma abantu bamenya Imana bishobora guhinduka impaka y'amadini n'imyizerere ituma tujya muri ayo madini atandukanye. Nanjye rero gutanga urubuga rw'impaka kuko Bibiliya ntikunda impaka. Icya kabiri cyatumye ndashaka kugira ngo njye ku murongo mbabwire ngo nimubaze ni ibyerekeye nanone imyumvire y'ijambo ry'Imana. Burya abateolojiya babamo amoko menshi ndetse bashingiye ahanini kuri ariya madini. Impamvu habamo abateolojiya bagaturika, habamo abateolojiya b'abaporo, harimo abateolojiya bita ngo abaprogresiste, harimo abateolojiya bita abaklasike cyangwa se abakonservative, burya baratandukanye. Ariko impamvu batandukanye kandi bose ubuhanga bwabo ari ukwiga ijambo ry'Imana ni ubwinshi. Gusa nanjye ngira uruhande rw'abateolojiya mbogamiramo, kandi ngira uruhande rw'idini mbamo, kuko nanjye ngira aho nsengera. Ntabwo nsengera ku murongo gusa, ngira idini ngomba gusengeramo. Ubwo rero nubwo nirinda kwigisha nkurikije iby'idini nsengeramo, nyamara mu gihe nagiye kurihitamo nakurikije imyizerere yanjye ntabwo mfa guhitamo idini mbonye. Ariko nanze kugira ngo ntange urubuga aho abantu bazabona ibibazo byo kurwanisha no kumvikanisha idini ryabo na teoloji zabo ko ari nziza ko ziruta izindi, nazo nsanga atari impaka zubaka. Burya mu ijambo ry'Imana ntihabamo kujya impaka, habamo kumva. Wakumva bitakunyuze ukabyihorera, ariko wakumva bikunyuze ukabikurikiza. Niyo mpamvu y'ingenzi yatumye ntavuga ngo reka nicara hariya mumbaze, ariko kandi nifuza gusubiza waba wese afite impungenge ku kintu nigishije. Cyane cyane hari byinshi ntigishaho kandi ntazi muri Bibiliya. Ababizi rero nabo mujye mubabaza, ntabwo nabeshya ngo teme zose za Bibiliya ndazizi. Njye mfite teme imwe gusa nigishaho, mfite teme Yesu yampaye kwigishaho, yampaye gutegura umugeni we aho mwumva nganisha naho ngaho. Abandi rero hari abafite za teme z'abarimbuka bagomba kukurwa mu isi y'abarimbuka bagashyirwa mu isi y'ababaho. Aho ngaho mbajije nta gitekerezo mafiteho kinini, nta nateme mbifiteho binini. Umuntu wese w'intumwa afite uwo yatumweho kandi afite ubutumwa agomba kuzatanga. Nanjye rero wampamagaye yampaye ubutumwa, ntabwo ari ngaho utagahamye ndababwiza ukuri. Nta nyigisho ngira iyo mbonye abantu bakora ibyaha ari babiri nkamenya ko umwe adakijijwe undi akijijwe. Nudakijijwe mucaho, nta nubwo mubwira ngo uri mu biki. Kubera iki? Nta jambo Imana yampaye ryo kumubwira, kereka ndamutse ndihimbye nitumiriza, ariko sinshaka gukora akazi nitumije. Ariko iyo muntu n'umuntu uri mu cyaha cyangwa se atari no mu cyaha ariko akijijwe, uwe Imana imbwira ibyo mubwira kuko bose afite uwo yatumweho. Ubwo rero bumva ko uwambaza ibibazo biterwa n'urwego ashaka kumbaza, utekereza ko nzamusubiza mbabajwe n'amayira y'abarimbuka? Ntabwo abarimbuka bajya bandiza kuko ntabwo Imana yampaye uwo mutwaro, ahubwo mbabazwa n'abana b'Imana b'ibikuri cyangwa abana b'Imana barwaye bwaki
cyangwa b'Imana, aya n'Imana bafitigingiye badindiye, mbabajwe n'abana b'Imana badahagaze aho bagomba guhagarara, mbabajwe n'abakozi b'Imana batari mu mwamagaro wabo uko bikwiriye, mbabajwe n'uko Yesu agiye kuza yambaye nk'umukwe agasanga umugeni we yambaye inyabaganga, yambaye ubucocero, yambaye inzarwe n'isayo, asangira n'ingurube. Aho niho hababaje kuri njyewe. Abandi bafite umuhamagaro wabo bafite nayo ibibazo. Nicyo kimbabaza. Niba nigisha, mujye mwumva ko ndi gukura umwana w'Imana mu isayo, ntabwo mba ndi gukura umupagani mu isayo, nayigumemo njyewe ntacyo bimbi. Ntimuvuga ngo nuko nyine nabihamagawemo abasanzwe bafite ibyaha. Ubwo rero ibibazo mwambaza, ntimukajyane hirya, muzajye mujyana hino aho ngaho. Sibyo? Turi kumwe. Hello. Amen. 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 Gure turi kumwe mwumvise aho nzerekeza. Uku kwezi rero noneho. Uku kwezi nzigisha ku byerekeye imirimo y'umwuka. Niba mwakurikiye neza, nagiye nshaka kuva muri kamere, nigishije imirimo ya kamere, kuko imirimo ya kamere pe abantu bayigishije bari benshi. Ndetse iyo tutagiye kwibobera tuyisangamo. Ariko ikibazo ahubwo ntabwo abantu tuzi imirimo y'imyuka y'umwuka yo gukora. Niyo rero gahunda mfite. Ndashaka ko ukwezi kwa cumi nyuma yo kubereka umuntu wa kamere n'umuntu w'umwuka ko batandukanye, kandi umuntu w'umwuka nabwiye ko umuntu ukijijwe temporute aba ari niba ari uruhinja, niba ari igitambambuga, niba ari umwangavu cyangwa umwadoresa, niba akuze cyangwa ashaje mu mwuka. Ndavuga atari gusaza ko kubura intege ageze mu kigero gishyitse cya Kristo. Nawe rero umuntu utari umunyamwuka ni umupagani rwimbi utarabyawe bwa kabiri. Uwo nguwo ntandeba kabisa. Ni intangiriro aho nari natangiye, ariko si ntabwo ndeba ubundi ntabwo mbishinzwe kujya kumukura iyayo. Nuko nari naberetse yuko gutegekwa na kamere atari ibintu bishimishije Imana, kuko kamere ibangamira Imana kandi n'Imana ibangamiye kamere. Mu by'ukuri umwuka w'Imana ubangamiye kamere yacu, kandi kamere yacu ibangamiye umwuka w'Imana. None rero tutsanyaho dusabwa guhitamo, ese tube abanyakamere dushyire ku ruhande iby'Imana, cyangwa se tube abanyamwuka dushyire ku ruhande ibya kamere. Amahitamo yaje twahitamo iki? Amahitamo yaje mu by'ukuri ahitamo ikizaramba aho guhitamo ikitazaramba. Impamvu ntabwo duhitamo kwica kamere yacu burundu ngo bishoboke, kuko tuyishe nituba tukiri abantu, ariko duhitamo kuyitsigingira, kuyitsikamira ikababara. Ntabwo watsikamira kamere ngo ireke kubabara. Noneho tugashyigikira umwuka. Iyo umwuka umerewe neza, kamere iba imerewe nabi. Iyo kamere imerewe neza, umwuka umerewe nabi. Ngiki ikibazo dufite. Ubwo rero uyu munsi ndakora iki? Uyu munsi ubwo ndigisha kuri kamere, ariko singiri bwigisha, ndababwira ibyo Yesu yigishije kuri kamere n'umwuka. Naho ibizakurikiraho nzatanga imirimo ya kamere nanjye nkurikije uko nyishurwa ku giti cyanjye. Uyu munsi ndagira ngo mbereke ko nubwo njye nigishije kuri kamere, nkumva hari abantu bamwe bavuga ngo dore, ariko Yesu nawe yigishije kuri kamere n'umwuka. Gusa si amagambo yakoresheje. Intumwa yigishije kuri kamere n'umwuka cyane ni Pawulo. Rero Pawulo igihe cyari agikoze, natwe turi gukora ikindi, ariko ndagira ngo duhere ku nyigisho ya Yesu, aho nawe yagaragaje kamere n'umwuka, twumve uko yabivuze. Turi gusa n'igice kinini ntari bukomante, ahubwo ndi bujye mbereka ngo aka ni kamere, aka ngaka ni umwuka. Gusa ntabwo ndi bukomante ngo niyigishe, kuko iyo nyigisho nayo ubwayo ni nziza kandi irasobanuye neza, ariko kandi ni ndende. Ndi busome nkoresheje Bibiliya y'ijambo ry'Imana mfite hano, ifite ibintu nabateguza abarokore bo mu bapanikote cyane cyane, cyangwa n'abandi barokore bakoresha Bibiliya yera cyane. Ikoresha Yezu mu mwanya wa Yesu, ikoresha Mwuka Muziranenge aho kuvuga Umwuka Wera. Impamvu nayo nayisema ni uko ariyo ifite inyuguti nini. Mfite ikibazo cyo kurebera mu mataratara Bibiliya yera ifite inyuguti dutoya, ntabwo nyisomeramo neza ngo bigende neza. Ariko kubera yuko ndafite gahunda yo gusobanura ijambo ku ijambo, nta n'impungenge mukwiye kugira yuko nakoresha Bibiliya yayo yose.
yaba Bibiliya izi ijambo ry'Imana ni Bibiliya yumvikanwe n'amatorero mu Rwanda ariko ni Bibiliya y'imboro yaba Bibiliya ntagatifu twese mu Gatolika gusa yaba Bibiliya yera iba nayo ifite verisiyo ifite inyuguti zigaragara nini ndakoresha rero Bibiliya ijambo ry'Imana ndahera kuri Matayo gatanu igice cya gatanu kugeza ku gice cya karindwi ni harehare turagendana numve Matayo ni igice cya gatanu ndahera ku murongo wa mbere ni igice cya karindwi ndi burangize inyigisho Yesu yatangiraho Yesu abonye ya mbaga y'abantu benshi azamuka umusozi amaze kwicara abigishwa be baramwegera atangira kubigisha agira ati hahirwa abafite imitima ikeneye Imana kuko ubwami bw'ijuru ari ubwabo hahirwa abashavuye kuko ari bo bazahozwa hahirwa abagwa neza kuko ari bo bazaragwa isi hahirwa abafite inzara n'inyota byo gutunganira Imana kuko ari bo bazahazwa hahirwa abanyambabazi kuko ari bo bazazigirirwa hahirwa abafite imitima iboneye kuko ari bo bazabona Imana hahirwa abazana amahoro mu bantu kuko ari bo bazitwa abana b'Imana hahirwa abatotezwa bahorwa gukora iby'Imana ishaka kuko ubwami bw'ijuru ari ubwabo murahirwa iyo babatuka bakabatoteza bakabareshyera ibibi byinshi ari njye babahora mujye mwishima kandi munezerwe kuko muzabona ingororano ishyitse mu ijuru nuko batotezaga abahanuzi b'Imana bababanjirije aka gace ndangije gusoma dukira abasaro nigeze kubabwira abasaro icyo ari cyo n'abanyeshuri muri kaminuza yo mu Rwanda kera babaganye n'ibyukuri badahagaze mu bya bibiliya baravugaga ngo bose ko nize mu Rwanda ariko ubwo mvuga ubusaro ntareze no mu Rwanda muri kaminuza baravugaga ngo Matayo gatanu ngo uzumirwa Matayo gatanu uzumirwa bivuga iki ni aka gace bavugaga abantu bo bahiriye hano abantu Yesu avuga ngo barahiriwe witegereje neza uraza gusanga nta n'umwe twebwe tuvuga ko yahiriwe twebwe tuvuga ngo umuntu yarahiriwe tuvuga ufite imodoka yarahiriwe Imana yamuhaye imodoka yarahiriwe yabonye umugore mwiza cyangwa umugabo mwiza yarahiriwe yabonye inzu yarahiriwe Imana yamuzamuye mu ntera asigaye yitwa titre runaka haba mu kazi gasanzwe haba mu mirimo y'Imana yarahiriwe iyo yarahiriwe twebwe tuvuga itandukanye n'iyi yarahiriwe Yesu ari kuvuga iyahiriwe yacu ni iya kamere muntu iyi yarahiriwe arahirwa Yesu avuga ni kamere y'umwuka mureke mwitegereze nta namwe harimo kugubwa neza k'umubiri muri aba bahiye harimo kugubwa nabi k'umubiri harimo kugubwa nabi k'umubiri ngo murahirwa iyo batuka bakabatoteza murahirwa ngo kandi mwishime ndatekereza yuko ubwoko bw'abahiye atari bwo tuvuga iyo tuvuga ko dushima Imana reka nikomereze rero intego ndagenda mbereka nti dore ikibazo cyo mu mwuka hano dore n'ikibazo cyo mu mubiri aba bantu Yesu amaze kuvuga ni abahirwa mu mwuka aba bahirwa mu mwuka bafite ibyago mu mubiri ibyo murabyumvise reka nikomeze murongo wa cumi na gatatu muri umunyu w'isi ariko se iyo umunyu wamaze gukayuka wakongera ukaryoshwa n'iki ntacyo ukimaze ahubwo ujugunywa hanze abantu bakawukandagira umunyu niki ni ikintu bavanga n'ikindi n'ibindi bintu by'ibiribwa ahanini bigahindura uburyohe bugafata uburyohe bw'umunyu uburyohe bw'ibyo biribwa ntibwumvise ariko umunyu ufite n'ikindi kintu ni ishusho ry'ikintu kitabora burya ibintu byose bibora iyo ushyizemo umunyu ntabwo biba bikiboze yewe umuntu avuze ngo uri umunyu w'isi Yesu avuze ngo uri utuma abantu batabora ndetse nawe uri umunyu bivuga ngo wowe ntushobora kubora ntabwo yaravuze iby'umubiri wacu yaravuze uburyo bwacu bwo mu mwuka kuko uburyo bwacu bwo mu mwuka nibwo butabora noneho ubwo buryo bwo mu mwuka iyo tubusangije n'abandi nabo tubarinda kubora n'umubiri wacu urabora
arongera ati muri rwisi ubwo kukubara nabyumvise ariko kubara ni kamere ya indi y'ibitaka kutabara ni kamere y'umwuka n'iry'umuntu ishushanya muri rwisi umujyi wubatse mu mpinga y'umusozi ntushobora kwihisha kandi ntawacana itara ngo aryubikeho akabindi cyangwa inkangara mu yindi bibiliya ahubwo atereka ahirengeye maze rikamurika aba rikamurikira abari mu nzu bose niwe ariko mumurikira abantu kugira ngo barebe ibyiza mukora bahimbaze so uri mu ijuru ikirano cya kamere n'umwuka ni iki uwo muravuga ntabwo ari izuba iyo izuba ni kamere ntabwo ari bushi ntabwo ari toshi ntabwo ari amashanyarazi ni ibikorwa byiza twakora imana abantu bakamenya ko koko turimo imana muri twebwe abantu bakabona icyiza cyo gukora bakava mu kibi bakoraga bakava mu mwijima bakajya mu rumuri ni ukuvuga ngo ni ibikorwa by'umwuka abanyamubiri bareberaho bakareka ibikorwa byabo bakajya mu bikorwa by'umwuka bireba niba urimo nuko rero nigeze kubabwira ngo abantu b'abakozi b'imana bari ku rwego twifuza aho bahagaze ntushobora kuvuga ngo uzamushakisha abahagaze aho ngaho ukamenya yuko ari umukozi w'imana ushaka utabishaka ni nk'uko utacana urumuri mu mwijima ngo hagire abantu bavuga ngo ntibaruhonye ni ko umuntu w'umumwuka aba ameze nicyo bivuga hariya reka nkomeze ngo nimubwire ko naje no gukuraho amategeko cyangwa se ibyanditswe n'abahanuzi ntabwo nazanwe kubivanaho ahubwo nazanwe no kubisohoza ndababwira nkomeje ko nta nyuguti habe n'akadomo na kamwe ko mu mategeko kazavaho kugeza ubwo byose bizaba birangiye ijuru n'isi bigashira umuntu wese uzaca ku itegeko rimwe naho ryaba rito muri ayo yose akigisha abantu kugenza nkawe azagirwa umwana uwa nyuma ntabwo ari umwana azagirwa uwa nyuma mu ijuru mu bwami bw'ijuru ariko uzaryumvira akigisha abandi azitwa mukuru mu bwami bw'ijuru reka mbabwire nimutagira nimugatunganira imana kurenza abigishamategeko n'abafarizayi ntabwo muzinjira mu bwami bw'ijuru ikirango cy'umubiri na kamere ni iki amategeko yose ari kuvuga ni amategeko ya musa ubwo ndababwira ngo barababwiye ngo ndababwiye wababwiye ninde wababwiye amategeko ninde ni mose yakuyeye yakuye ku mana ayo mategeko yaragiye mu gihugu gutegeka kamere ayo niyo yavuze ngo sinaje kubabwira ngo gutegeka kamere ubushe nabwo yuko ntegeka kamere ubushobozi bwacu bwa kimuntu ahubwo naje kubwira se kubereka uburyo bwo gutegeka kamere ariko bukoresheje noneho uburyo ubwenge bwo mu mwuka amategeko ni uburyo bwa kamere umwuka ni byo ni uburyo yesu yatuzaniye bwo gutegeka ubwa kamere ndakeka turi kumwe ariko ndi kumva harimo za sabotaje na za kiyogoya bazigabanye bazifitemo amen uri kumwe amen yes hagiye yenda umuntu umwe ujya nsubiza kugira ngo amenye yuko ntacitse ntavuye ku murongo yes none rero ikindi kintu kirimo hano aramuga ngo ajya kugusoza ngo reka mbabwire ngo niba mutagira gukiranuka kurenze uko abigisha amategeko n'uko abafarizayi abigisha amategeko ni bande n'abafarizayi ni bande icyo gihe abari bategetse urusengero rw'imana ni abigisha amategeko nibo barimo abatambyi nibo barimo abarewi nibo barimo abantu bose bandukuraga kandi bakigisha rubanda amategeko y'imana yandi ya musa abafarizayi nabo ni bande nabo ni abayobozi bakuru b'idini rya isirayeli idini ry'abajuwifu abigisha amategeko n'abafarizayi muri kino gihe ni fayida ni pasitoro ni undi muvugabutumwa ni undi musenyeri abakuru b'itorero ba kino gihe yesu babicyo gihe aravuze ngo niba mudakiranuka kurusha abakuru b'itorero n'abigisha kino gihe
ntabwo muzajya mu bwami bijo nange nababwirira hano ngo mu bikosi bigucyo murakiranutse kurusha ababigisha ku mirongo ababigisha mu nsengero Yesu ashobora kubabwira la même chose umujya muvuga ngo twitwara gute twitwara gutyo uko twitwara tuzacirwa urubanza nimukiranuke kuturusha kuko niba mutaturushije ngibyo byayambwira kaka ngomese kuvuga ngo hari abantu bahagaje mu mirimo ariko bitwara bya kamere batari mu buryo bwo mu mwuka niba mvuga ngo nimwitware mu buryo bwo mu mwuka mureka abo babigisha babayoboye ariko bitwara muri kamere ibyo ni cy'uburaka ngo mwumvise ko abakera babwiwe ngo mwumvise ko ngo ntukice kuko wese umuntu azashyirwa mu rubanza ariko jyewe ndababwira ko umuntu wese urakarira mugenzi we azashyirwa mu rubanza kandi umuntu wese ubwira mugenzi we ati uri igicucu abakwiriye kubibarizwa mu rukiko rw'ikirenga nawe ubwira mugenzi we ati wakigoryiwe abariho gushyirwa mu nyenga y'umuriro rero nujyana ituro ryawe ku rutambiro kuritura Imana wagera ukibuka ko mugenzi wawe afite icyapfa nawe uzasiga ituro ryawe aho ngaho imbere y'urutambiro maze ubanze ugende wigorore nawe ubone kuza utange ituro ryawe nujyana n'umuntu mu rukiko niwe mubonane mu rukiko wigorore nawe mukiri mu nzira kugira ngo atagushyikiriza umucamanza nawe akaguha umupolisi ahandi bavanga umusirikare akagushyira muri gereza cyangwa mu nzu y'imbohe ndakubwira nkomeje ko utazavamo utarangije gutanga amafaranga baguciye yose hatabuzeho na rimwe aka gace igice cya kamere kirimo n'icyo mu mwuka kimeze gito ahangaha byabitekerezo nababwiye ngo niki ibintu umuntu akora bituruka mu bitekerezo bituruka mu marangamutima ye cyangwa amasantima ye niki ariko baravuga ngo nuyatukana nunamubwira nabi kumubwira nabi bivuga ngo iki ni ya marangamutima yacu ni ya masantima yacu icyo gihe uzaba umeze nuvuga ngo nugaragaraho kamere y'ubwicanyi y'uburakari uzaba uvuye muri kamere y'umwuka yari ikenewe aho ngaho none kishokeje abantu bagiye gutura mugereranye kujya gutura igituro Imana wahagera ukibuka ko ufitanye ikibazo n'umuntu ugashyiga iry'Imana aho ngaho ukajya kubanza kwitiranira n'umuntu yashyize agatuye uriya mugabo cyangwa umugore sinzi ajya kubanza kwitiranira na mugenzi we nibyo Yesu yigishije ni ukuvuga ngo hari abantu bajya bavuga ngo reka njye gukorera Imana ariko mbanze mvire ikibazo na mugenzi wanjye nubwo mfite ikibazo na mugenzi wanjye ariko mbanze gukorera Imana ntahari ngo uri gukora neza urajya mu ijuru oya uri gukora mu buryo bwa kamere n'ubwaba uri gukorera Imana uburyo bw'umwuka banze kuri icyo kibazo alo turi kumwe Abed yes ibyerekeye ubusambanyi yavuze ngo numvise ko byavuzwe ngo ntugasambane ariko njyewe ndababwira yuko umuntu wese ureba umugore akamurarikira ureba umugore akamurarikira mu bitekerezo bye aba amaze gusambana nawe nuko rero ijisho ryawe ry'iburyo niba ryakugusha mu cyaha uri ndagore urite icyakubera cyiza ni ukubura rumwe mu rugingo za mu ngingo zawe aho kugira ngo umubiri wawe wose utabwe mu nyenga y'umuriro niba ikiganza cyawe cy'iburyo cyakugusha mu cyaha ugice gite icyakubera cyiza ni ukubura rumwe mu rugingo zawe aho kugira ngo umubiri wawe wose utabwe mu nyenga y'umuriro ikimwanganiye nukuvuga bimwe nababwiye ngo amaraso umubiri n'ibiki nibyo tunyuzamo ibitujyana mu bitekerezo bizatujyana mu bikorwa ibingibi nibyavuze ahangaha nubwo atabivuze mu magambo yawe uburyo rero bwiza bwo kwirinda ubusambanyi nababwiye urinda umubiri wawe cyangwa se ukajya mu ijambo ry'Imana
yaravuze ngo byaravuzwe kandi ngo ushaka kwirukana umugore we agomba kumuha urwandiko rwemeza ko amusenze. Ariko njye ndababwira ko umuntu wese wirukana umugore we bitavuye kukubana kutemewe n'amategeko, nukuvuga ngo kugusambana nyuma agacyurwa n'undi mugabo, kuvuga ngo ashobora kwirukanwa kubera ko yasambanye cyangwa se umugabo akwirukanwa kubera ko yasambanye ariko agacyurwa n'undi mugabo ngo abamugize umusambanyi. Byongeye kandi ucyura umugore wirukanwa wadivorushije, hano ushaka kuvuga ngo wadivorushije nawe abasambanye, ibi simbijyaho. Izo mpaka mwarazigiye ku murongo n'ahandi ziragibwa, ibi ni Yesu wabyivugiye. Urebe gusa wowe aho uhagaze, ntureba abandi bahagaze, urebe ibi ni kamere yari ari kuvuga. Ikindi ngo mwumvise ko, ndabibutsa ko mwumvise ko cyangwa bari barabwiye ko ni amategeko yavugaga, mwumvise ko abakera babwiye ngo ntukarahire ibinyoma ahubwo uzajye urigura imihigo wahigiye nyagasani. Ariko njye ndababwira kutarahira rwose kwaba kurahira mu mujyi mukuru, kwaba kurahira mushingiye ku ijuru kuko ari intebe ya cyami y'Imana, cyangwa ku isi kuko ariyo kabaho ikandagizaho ibirenge, cyangwa kuri Yerusalemu kuko ari umurwa mukuru ukomeye w'umwami. Ndetse ntuzangarahire ushingiye indahiro ku mutwe wawe kuko utabasha guhindura agasatsi kawe na kamwe ko ngo kabe umweru cyangwa kirabura. Mujye muvuga muti yego nibyo, cyangwa se mugire muti oya sibyo. Ibindi umuntu agerekaho byose biba biturutse kuri sekibi. Ubundi mu buzima twiberamo kurahira, umuntu akarahira indahiro ziteye isoni n'izidateye isoni, ibi ni kamere yari ari kuvuga. Arakomeza ngo mwumvise ko byavuze ngo umenye undi ijisho nawe barimumene, kandi ngo ukuye undi iryinyo nawe barimukure. Ariko jyewe ndababwira kutituri nabi mwagiriwe, ahubwo umuntu nakugirira agukubita urushi umusaya w'iburyo umuye n'undi w'umusaya. Byongeye kandi umuntu nashaka kuguhuguza ishati uyimuhe, ni ukuguhuguza ntabwo ari siya abaje gutwara niya kwatse, ugerekeho n'ikote. None hagira uguhata kumwakira umutwaro ngo uwumutwaze uwikorere kilometero imwe uzongereho n'iya kabiri, uwo gusabye umuhe kandi ushaka kugira icyo agutira ntukamwiyame. Aka kantu mwakumvise, ibi ngibi nibyo bita kurenganywa kabisa. Umuntu arakurenganya ariko wowe ukabyemera, ntiwirengere ntiwumusubize. Ibyo ngibyo ushoboye kudakora reaction na gato uba uri mu mwuka, ariko ibyo ukora byose ku muntu ukurenganije niyo wavuga ko ufite uburenganzira uba uri mu mubiri. Nibyo Yesu yavuze, dukomeze ngo mwumvise ko byavuzwe ngo ujye ukunda mugenzi wawe kandi wange umwanzi wawe, bikora cyo bamwehe mu mubiri. Ariko njyewe ndababwira nti mukunde abanzi banyu kandi musabire abatoteza. Ibyo mubikorere kugira ngo mube abana nyakuri ba so uri mu ijuru. Aka kamere kambanze ngahagarareho ni ukuvuga ngo ukunde umukunda ugirira neza umugirira neza ni umunyamubiri, nawe umunyamwuka urusha na se wo mu ijuru. Ntugirira neza abamugirira nabi, ntukunda abamwanga. Mwacyumvise? Hari kondisiyo, niba udashobora kugirira neza umuntu ukugirira nabi, niba udashobora kwihanganira inyigisho zanjye, niba kuko wumva kuko ndi umuntu mubi ise wo mu ijuru ntacyo mupfana, kuko se w'umwuka n'abana be bo mu mwuka bihanganira bagirira nabi bakaba bakabagirira neza. Ni ndani
sinzi niba mubibuka ngo ibyo mubikorere kugira iki kugira ngo mube abana nyakuri abana nyakuri kuko hari abana batari ba nyakuri ni abatihanganira biriya byo kugirira neza babagirira nabi uko nikomereze rero kuko yesu nyine wo mu ijoro avusha izuba ryo ku babi no ku beza kandi akagusha imvura ye ku ntungane no ku bagome niba mukunda arabakunda gusa ubwo se mukwiriye ngororano ki mbese abasoresha hano ni abarya ruswa ni abarenganya abandi ni abahuguza abandi abasoresha ni abantu bakaga amatagisi kera ariko bayakaga barenganya abantu mbese abasoresha bo ntibageze batyo kandi niba muramutsa inshuti zanyu gusa muba musuhuje murushije iki abandi bantu mbese abatazi imana bo turabigenza batyo mube intungane kuko so nk'uko so uri mu ijuru ari intungane ni nayo n'indi komparaso niba kubabwira ibintu dukora n'abayisilamu bakabikora n'ababudisite bakabikora ibyo bintu ntabwo bitugira abanyamwuka nubwo ari ukwirinda byiza ariko ikitugira abanyamwuka ni uko dukora icyo data wo mu ijuru akora kandi data wo mu ijuru icyo akora ni ukugira neza abagira nabi niba ukora gutyo uri gukora mu mwuka niba udakora gutyo n'abayisilamu niko babigenza iyo babwiye yuko ntacyo mupfana barakwica n'abayisilamu niko babigenza ndetse hari n'andi madini agira neza abayagirira nabi ngo rero niba utekereza yuko ugirira neza abakugirira neza yesu icyakubwira uracyumvise ibyerekeye gufasha abakene ngo ibikorwa byiza byanyu mwajye mwirinda kubigirira imbere y'abantu kugira ngo babarebe mutazibutsa ingororano ya so uri mu ijoro ndagira ngo mbabwire ngo kugeza ubu yesu yavuga gutya ibi byose ntabwo atubwira ngo nk'imana iri mu ijoro oya so uri mu ijoro yabwiraga abandi abavutse bwa kabiri gusa n'abandi bose ari kubabwira ngo iyi mana iri mu ijoro oya ni so uri mu ijoro igihe ubaye umucyo n'imfashanyo ntukaryamamaze nk'uko abantu b'indyarya babigenza bari mu nsengero no mu mayira abiri kugira ngo abantu babashime ndababwira nkomeje ko ingororano yabo baba bamaze kuyishyikira ahubwo wowe kubera iki bariya ni abanyamubiri bariya ni abanyesi wowe kuko uri umunyamwuka kuko wavutse ku isi wo mu mwuka wowe igihe uhaye umucyo n'imfashanyo ntihakagire n'inyoni ibimenya inyoni ntihakagire n'inyoni ibimenya bityo umubaye bizabe ibanga nuko sore umenya ibiri mu ibanga azakwitura namwe mutegereze mwibuke ibyo dukora ibyo dutanga ibuza karumbeti ibyerekeye gusenga ahangaha mubyumve neza noneho ntago ndakomanta ni yesu wabivuze kandi ntago basengaga shitani basengaga imana ngo ibyerekeye gusenga igihe musenga ntimukamere nk'abantu b'indyarya bakunda gusenga bahagaze mu rusengero no mu mahuriro y'inzira kugira ngo abantu babone ndababwira ko nkomeje ko ingororano yabo baba bamaze kuyishyikira ahubwo wowe kubera icyo utandukanye n'abariya abasenga kuriya ngo bigaragaze ni abanyamubiri wowe kuko uri umunyamwuka ahubwo wowe igihe usenga ujye winjira mu cyumba cyawe ukinge maze usenge so uba ahatagaragara nuko so we umenya ibiri mu ibanga azakwitura igihe musenga ntimugatondagure amagambo atagira icyo avuga nk'uko abatazi imana babigenza bibwira ko bazasubizwa kubera amagambo menshi narabivuze numva hari abantu bashaka kuntera amabuye ubu noneho si njye ubivuze ni yesu ngo ntimukagenze nkabo kubera iki kuko so aba azi icyo mukeneye mutarakimusaba nuko rero mujye musenga muti data uri mu ijoro izina ryawe ni ryubahwe ubwami bwawe ni buze ibyo ushaka bibe ari byo bikorwa ku isi nk'uko bikorwa mu ijoro uduhe n'amafunguro dukwiriye
utubabarire ibyo twagucumuyeho nuko natwe tubabarira abaducumuyeho ntureke ngo tugwe mu byadushuka ahubwo dukize ikibi kuko ubwami n'ubushobozi n'ikuzo ari ibyawe iteka ryose amen nimubabarira abandi ibyo bagacumuyeho so uri mu ijuru nawe azababarira ibyo mwamucumuyeho ariko nimutababarira babarira abandi so uri mu ijuru nawe ntazababarira ibyo mwamucumuyeho sinzi niba mwabyumvise ibi ngibi n'inyigisho abandi bigisha bavuze byo kubabarira biri kondisiyo imana itubabarira a kondisiyo natwe twababariye cyangwa tubabariye ukuvuga ngo kudashobora kubabarira impamvu izo arizo zose ubundi umunyamubiri kandi ntabwo ari egisikuzi kuba ushobora kubabarira impamvu izo arizo zose bikugira umunyamwuka kuko biguha uburenganzira bwo kubabarirwa n'imana no kuba wemewe nayo ni kondisiyo ushobora kuba warakijwe ariko iyi kondisiyo yo kubabarirwa utabifite no kubabarirwa urahitamo koroshye ibyerekeye kwigomwa nabyo baracyari gusenga kwigomwa ni ukwiriza no gusenga ibyerekeye kwigomwa no kurya igihe mwigomwe kurya ntimukijime mu maso nk'abantu b'indyarya bakarya bakanze agahanga kugira ngo abantu bamenye ko bigomwe kurya ndababwira nkomeje ko ingororano yabo baba bamaze kuyishyikira nawe rero abo bantu babikora ni abanyamubiri nawe rero w'umunyamwuka wigomwe kurya wiyuhagire mu maso kandi usokose kugira ngo abantu batamenya ko wigomwe kurya keretse so ubaha atagaragara nuko so we umenya ibiri mu ibanga azakwitura ibi nabyo nigeze kubivuga abenshi mu ntara amabuye ubu sinzi ubivuze umuntu akagenda akajya kwiherera yavuye akaza kuduha raporo y'iminsi y'ibitangaza yakoze ibihembo byawe nuko twagushimye kuri igitangaza mu ijoro zeru kuki uri umunyamubiri kubera iki ushaka kuba wagombye kuba umunyamwuka ejo bundi ra iby'imana yakoreye mu ibanga niba koko yarakwemeye mu buryo bw'abanyamwuka bazimbwira neza ko uvuye mu gusenga bakurikije uko uzasohokamo uri mose agiye guhura n'imana yaragiye agarutse abamubonye ntabwo yababwiye ngo yarangwa mu minsi 40 yo guhura n'imana baramubonye gusa babonye uruhanga rwe babonye imisatsi baramusaba ngo akagire imana we itwikire ntituzongere kukubona kubera ko yabonye imana iyo umuntu yagiye gusenga wenyine mutafitanye gahunda akaza agakora pubilisiti njyewe navuga ni uyu munyamubiri ngo kuko ari umuyobozi ngo nkoze icyaha cyangwa mu gihe Yesu ibi yabivuze imbere yanjye kwirundanya n'ubukungu muri mu ijuru akomeza avuga ngo ntimukirundanyirize ubukungu ku isi aho umwenzi n'ingese bibwangiza n'abajura bakahaca ibyuho bakiba ahubwo mubwirundanyirize mu ijuru aho umwenzi n'ingese bitabwangiza n'abajura ntibahace ibyuho ngo bibe aho ubukungu bwawe buri niho uzahoza umutima wawe iki ngiki niba kuvuga ku byerekeye imirimo dukora amashifuti n'ibiki byose bitwiyagiza cyangwa bitubuza akazi baza kumva uko Yesu abivuga buri wese agende ntarebe abandi yirebe ku giti cye ese hari icyo Yesu amvuzeho mu by'ukuri muri iyi nyigisho ye ya kamere n'umwuka itara ngo uko umubiri umurikirwa itara ry'umubiri mu ijisho ushize nawe nababwiye ngo mujye mwitegereza ibintu tureba ibyo tureba nibyo biva mu bitekerezo n'imarangamutima ni nabyo biva mu bikorwa itara ngo ni umubiri mu ijisho itara ry'umubiri mu ijisho nuko rero ijisho ryawe niriba rizima umubiri wawe wose uzaba umurikiwe ariko ijisho ryawe niriba rirwaye umubiri wawe wose uzaba ucuze umwijima niba rero urumuri rwawe ruzimye mbere ukuntu umwijima uko urimo uba ari mwinshi iri jisho mu buryo bufatika nababwiye ko ritanga ibitekerezo
ariko abantu bapfuye amaso bapfuye bya bikoresho by'ibyumviro by'umubiri ntabwo ko batagira ibitekerezo byinshi bityo burya niba bafite ibitekerezo byinshi ntibafite n'ibyaha byinshi ntibafite n'ibikorwa byinshi mwabyumvise iryo jisho ryacu ndetse n'amatwi ndetse n'umunwa ndetse n'ururimi icyo babivugaho Yesu akomeza ati nta mugaragu ushobora gukorera ba shebuja babiri iyo adakunze umwe ngo yange undi ayoboka umwe agasuzugura undi nuko rero ntimushobora kuba abagaragu b'imana ngo mwe n'abagaragu b'amafaranga iki gihe turimo turi abagaragu b'isi mu by'ukuri ubu ngubu ndi kwiga maze ukwezi kandi narabwiye ngo iyo nigisha nanjye muzambaze mu ibanga mbabwire ibinsinda mu byo mvuga ni byinshi maze ukwezi niga ndasinzira ese uko kwezi niga ndasinzira nanjye nabonye uko mbana n'imana ese igihe tumara dushaka amafaranga koko tukimara turi kumwe n'imana dushobora gutekereza rya jambo ry'imana amanywa n'ijoro dufite amashifuti atatu cyangwa dufite amasomo atavaho hanyuma wese aratubwira ngo niba turi abanyeshuri ntituzashimisha imana mu mashuri yacu twagize umwihariko niba dushaka amahisha ubuzima ntituzashimisha imana tuzashimisha ayo mahisha ntabwo ntekereza ko hari umuntu uri egisipurime ahubwo ni ugutekereza uko twabigenza arikomereza rero mureke mbabwire rero ku byerekeye ubuzima ntimukabunze imitima mwibaza ibyo muzarya cyangwa ibyo muzanywa cyangwa ibyo muzambara mbese ubuzima ntiburuta ibyo kurya n'umubiri ukaruta imyambaro nimurebe inyoni ntizibiba ntizinasarura ntizihunika nyamara so ntabwo yamuze ngo nyamara imana nyamara so niba ari so nuko yakubyaye kandi uwo so ni umwuka uwo so aho ari aho ngaho ujya uhaca umurongo nyamara so uri mu ijuru niba ari so rero akaba azigaburira mbese ntimuzirusha agaciro kubera iki muzirusha agaciro ni uko mwe muri abana kandi inyoni ntabwo ari abana niyo muri mwebwe wakongera nibura akanya gato ku gihe azamara kubera ko yabungije imitima niki gituma rero mubunza imitima mwibaza icyo muzambara mwitegereza ukuntu indabyo zo mu gasozi zikura nta rurimo nta murimo zikora nta myenda ziboha nyamara mbabwiye ko na Salomoni mu bukebwe bwose atigeze arimba nka rumwe muri ziranda none mwabantu mwe bafite ukwizera guke ubwo imana ubwo imana yambika icyo ibyatsi byo ku gasozi biba birimo none ejo bakabicana ntizabishirizaho cyane ntimukabunze imitima rero mwibaza muti tuzarya iki cyangwa muti tuzanywa iki cyangwa muti tuzambara iki ibyo byose abanyamahanga ni ukuvuga ngo abapagani hano babise abanyamahanga abanyamahanga batazi imana nibyo bahandira nyamara so uri mu ijuru azi ko mubikeneye uko bingana kuvuga ngo tubanane n'abantu b'abanyamahanga batazi imana barabihanira natwe tukabegera tukabihanira mbahaye ubuhamya muri ino minsi byonyine uku kwezi konyine bw'ukuntu imana yanyujije mu bintu ntabwo nshaka kuvuga kuko ndi ku mirongo kandi abantu mbwira bose simbasi ariko nababwira ngo ibingibi ni ukuri mbahaye ubuhamya kuko navuye mu Rwanda nuko nageze ino nababwira ngo ibingibi ni ukuri yego ntibyambuye nanjye guhangayika ariko si ibyo imana yansabaga ntabwo yigeze igaragaza ko itashoboye idashoboye kuntunga n'abanjye namwe kandi ni ariko ntituyizera nicyo ishaka kuvuga ahubwo twizera imbaraga zacu no kwitabara ahubwo rero mbere ya byose ngo muharanire ubwami bw'imana no kuyitunganira ibi nibyo navuze ngo gukiranuka kandi gukiranuka mu gitaga cyiza ngo bityo nibyo ibindi byose nabyo muzabihabwa nuko rero nimukabunze imitima mwibaza iby'ejo kuko iby'ejo bibara ab'ejo ingorane za buri munsi zirahagije ku bwazo igice cya karindwi niho ngiye gusozereza inyigisho ya Yesu yari ndende ariko irimo ibisobanuro biteye ubwuzu ngo ntimukihe gucira abandi imanza namwe mutazazicirwa kuko muzacirwa imanza hakurikije uko mwazikiriye abandi
andi bajya bavukana kanguze yageze ntukagira impunge uko kuvuga niko abayikiriye urwo rubanza uko niko wagombye kubyumva ngo akebo mugere y'amabandi niko namwe muzagererwamo kuki ushishikazwa n'agatotsi kari muri isho rya mugenzi wawe ariko kwirengagiza umugogo uri muri isho ryawe bavuga ngo se mwabaye mumwe nabigisha mwe mwe ko iki mutari imigogo twembwe rero yacu niyo kwigisha nanjye mba niyigisha niyo kwigisha ntabwo ari kugira ngo tuwo kubivuga ariko nimba ivuga ntutekereze ko ngo ndi gukura mu jisho ryawe gusa oya iri ni ijambo ndi gusoma nanjye nisomera nanjye imigogo iri kumbwira ngo wikure imigogo y'abandi bavuga yawe ye washobora rero ute kubwira mugenzi wawe uti reka ngo utokora agatotsi kari mu jisho ryawe kandi nawe ufite umugogo mu ryawe wanjyarya ubu ni Yesu ambwira cyangwa akubwira ubanza gutokora umugogo ukuri mu jisho bityo ubone gutokora agatotsi kari mu jisho rya mugenzi wawe ibyegurira Imana ntimukabijugunyire imbwa kugira ngo zitabahindukirana zikabarya byongeye kandi amasaro yanyu y'agahebuje ntimukayambi ntimukayakate imbere y'ingurube ntimukayate imbere y'ingurube kugira ngo zitaribata mu by'ukuri by'agaciro aho ngavuze ni ibiki ntabwo ari imodoka ntabwo ari konti kuri banki iby'agaciro avuze bidahabwa ingurube bitajugunywa gusa aho bibonye bijugunyire imbwa ntugire ngo ni indege kugira ngo ni amashuri kugira ngo ni icyubahiro na titire ya bishopu na musenyeri na andi uko ushaka ntabwo ari ibyo ditu ngo iby'imana tujugunye aho tubonye imbwa n'ingurube ni inyamaswa bishushanya iki bishushanya kamere y'inyamaswa ngo kwambaza data musabe muzahabwa mushake muzabona mukomange muzakingurirwa usabye wese ni uhabwa ushatse wese ushatse niwe ubona kandi wakomanze ni ukingurirwa ninde muri mwebwe aha umwana we ibuye igihe amusabye umugati cyangwa inzoka igihe amusabye ifi none se ko muzi guha abana banyu ibyiza kandi muri babi so ahandongera amabwire ngo mucumuro ngo kuri so yashobora kuvuga ngo imana ariko ntabwo yavuze ngo imana so niba uyu nguyu wita so ari we mana ari umwuka uri umunyamwuka ariko niba umwita imana uri ikiremwa uri umunyamubiri we final so rero uri mu ijuru we nawe arushaho guha ibyiza abamusabye bande abana be so kuko muri abana be ibyo mwifuza ko abandi babagirira byose namwe muba ari byo mukora mubagirira ibyo ni byo bitumye ngo bibumbye amategeko n'ibyanditswe n'abahanuzi mwinjire mu irembo rifunganye kuko irembo rigari ni inzira ya gihogera bijyana abantu mu kurimbuka kandi abahanyuranye benshi naho irembo ry'imatanwa ni inzira ifunganye nibyo bigeza ku bugingo buhoraho kandi abinyuramo ni bakeya mwirinde abahanuzi b'ibinyoma yewe wewe baza babasanga bigize nk'intama ariko imbere muri bo ni impyisi z'ibirura muzabwirwa n'imigirire yabo kuko igiti mukibwirwa n'imbuto zacyo mbese hari uwasoroma imbuto z'umuzabibu ku mutoto mu yindi bibiriya ngo ni ku mugenge cyangwa imbuto z'umutini mu bitovu nuko rero igiti cyiza cyose cyera imbuto nziza naho igiti kibi cyera imbuto mbi igiti cyiza ntikibasha kwera imbuto mbi n'igiti kibi ntikibasha kwera imbuto nziza igiti cyose kitera imbuto rero nziza baragitema bakagitwika ni nako abo bahanura b'inyoma muzababwirwa n'imigirire yabo ibi ngibi ni ibyo kwivugira abahanuzi bamwe muntumaho inkuru z'inshamugongo ntabwo ari ngewe muvandimwe ahubwo ndakubwiye ndi byitariwe ngeze gutinda aho uri kwisomera hari abantu benshi bitwa abakozi b'imana batari bo
hari abantu benshi banyura batari bo, hari abantu benshi bigisha batari bo. Rero Yesu arakubwira ngo abo bantu bazaba nyarusaba bavuga ngo njyewe ndi shitani mfite amahembe nanjye kandi numbara mwabo ngabo nta kibazo, ariko upfa kumenya ko ntazaceceka kubivuga ngo nuko bamwe muhanura kandi mukaba mushaka ko tubemera gutyo. Ni akazi kawe niba bakwemera cyangwa batakwemera, ariko ntabwo tuzirengagiza icyo ijambo ry'Imana rivuga ku bahanuzi. Ushaka munkunde munyange ntawanyangashe wanyangashe ntabinyangira cyangwa akabimanira, ibyo ni byo. Ariko abo dukorana umurimo hari urubanza rudutegereje, kandi uzaducira urubanza ni Yesu. Ntabwo ari nta yarashiba mu murimo wa Yesu ngo hari ukoresha undi, nta muntu unkoresha burya ndikoresha. Niyo mpamvu twitonde bavandimwe mu gukorera Imana, ari abo dukorera ari twe duva ngo tugakorera Imana mwitonde. Reka yumve ibyo Yesu avuga kuri twebwe. Abahora bamamagara ngo nyagasani nyagasani, siko bose bazinjira mu bwami bw'ijuru keretse abakora ibyo Data uri mu ijuru ashaka byonyine bonyine. Kuri uwo munsi w'amateka benshi bazambaza bati nyagasani nyagasani, mbese ntitwahanuye mu izina ryawe, ntitwamenyesheje ingabo za Satani mu izina ryawe, mbese ntitwakoze ibitangaza byinshi mu izina ryawe? None abakora iyo twita abakozi b'Imana nibi si imirimo yacu se? Ariko nimwumve icyo Yesu azasubiza. Kubatera imbuto bagomba kwera babandi muvuga na abakozi b'Imana bakajya gusamba ngo na abakozi b'Imana bagakora ibizi ngo ndakubwiza ukuri ngo wibita abakozi b'Imana uri kwibeshya muvandimwe. Baje kuvuga neza, tuzi kuvuga neza, faida mushiremo mushiramo rwose ntubura ntushyira urubanza. Ariko bizagenda gute? Ngubwo nzababwira neruye. Donc yigeze kubaho abana nakora ibitangaza bahanura twigisha atereye aratwihorera. None rero ngo nzababwira neruye nti sinigeze mbamenya. Nimwumve imbere mwanzo z'ibibi mwe. Nubwo wahanuye, nubwo wigishije, nubwo wahagurukije ibirema. Nimwumve imbere mwanzo z'ibibi mwe. Wamire kukoresha bivuza mbese. Ari kubwira intumwa ze imbere ye. Bazakora ibyo bitangaza ariko batera imbuto, bazakora ibitangaza bagahagurutsa abantu bakigisha ariko batera imbuto. Rero atari abanyamwuka bazababwira ngo iki mubyisomere nawe. Ariko nimba ivuga kujya yagira umuntu uvuga ngo Farida ariko ngo ngarwanye umurimo w'Imana n'abakozi b'Imana, niba mbarwanye nanjye ndirwanya kuko nanjye sinigeze nyikuramo. Ariko niba ari akazi kanjye uragowe wowe wanyijunditse urago kuko ntuzi ibyo urimo. Dore rero abubatsi babiri, umwe w'umunyamubiri undi w'umunyamwuka. Ngo nuko rero umuntu wese wumva aya magambo maze kuvuga iyi nyigisho yose ntukuremo make ngo usigaze ayandi. Umuntu wese wumva aya magambo Yesu amaze kuvuga akayakurikiza yagereranywa n'umuntu uzi ubwenge wubatse inzu ye ku rutare, maze imvura iragwa, imigezi iruzura, umuyaga urahuha, byose byikubita kuri iyo nzu ariko ntiyagwa kubera ko yari yubatse ku rutare. Nayo ni ukuvuga ngo ibibazo byose biriho ntabwo byose byayiretse ngo ni uko ari inzu nziza yubatse ahakomeye. Oya, byayikubiseho. Diferense ni iyi yasigaye yemye ihagaze. Abakozi b'Imana bahagaze n'abadahagaze muzabwirwa n'uko ibigeragezo bizaza bibakubite, bazasigara bari bahagaze abandi bazakumvagara. Abakirisitu b'abanyamubiri mbwira ibyo mwagombye guhundira mukavuga ngo kanshira imanza nanjye nkazi bacira, ibyo byose bizaza bidukubite, uzasigara ahagaze kubera ko yubatse ahakomeye, ntabwo ari abandi bazamutangira ubuhamya. Azasigara ahagaze abandi bakumbagaye. Nawe umuntu wese wumva aya magambo maze kuvuga Yesu amaze kuvuga ntayakurikize, agereranya n'umunyamubiri ninjye ubyongeyeho n'umuntu w'igicucu. Icyo gicucu si ndi byanditse ndabisoma, wubatse inzu yo ku musenyi
maze imvura iragwa imigezi iruzura umuyaga urahuha byose bikoranira kuri iyo nzu ihita igwa ngo si ukugwa yari ndimuka mubindi biravuga ngo ukugwa kwayo kuba kuri cyane ntamuzi niba mukorera imana mutitira cyangwa mukorera imana mudatitira iyo nsomye iyi nyigisho ya Yesu nyuma kandi ngo umukozi w'imana niba anteye icyuma numva anteye ubwoba aho kugira ngo numve ampaye titre cyangwa se ashimwe uko ni uko gushimwa mba nzi yuko ari ububanza byaba byiza yuko umuntu yangaya aho kugira ngo ashime hanyuma ngo Yesu azangaye byaba byiza yuko umuntu Yesu yamushima isi yose ikamugaye Yesu amaze kuvuga ibyo byose imbaga y'abantu bari aho ngaho batangazwa cyane n'imyigishirize ye kuko atigishaga nk'abigisha amategeko babo ahubwo yabigishaga n'ufite ubushobozi amen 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 inyigisho itari yanjye ariko nashatse gusa kubereka ko iyi nyigisho uyikurikiye ugakurikira n'ibyo nigishije kuri kamere n'umwuka wareka kwihenda kandi nanjye nareka kwihenda n'undi wese yareka kwihenda rero use murambaza cyangwa murabaza Yesu niba mushaka kumbaza mumbaza ariko nanjye nasomye inyigisho yanjye nasomye ya Yesu nimumbaza ndabaza Yesu nanjye wasubise nakanya k'ibibazo karibu